mbahaye ikaze nshuti bakunze ibumva TV onulayini uyu ni umwanya w'amakuru mu kinyarwanda mwamaje gutegurirwa kandi mugiye kugezwaho nanjye Nsengimana imana mu gitondo cyo kuri wa mbere tariki ya cumi kanama 2022 na makumyabiri mu masaha ya sambiri polisi yarashe imfungwa imwe mu yageragezaga gutoroka nk'uko ibivuga ihita yitaba imana mu gihe mugenzi we bari kumwe we yaburiwe irengero ubu akaba ari gushakisha ibi byabaye ubwo mu gitondo polisi yarirekuye abafungwa ngo bajye mu bwiherero kwihagarika noneho abafungwa babiri bahita biruko bashaka gutoroka umuvugizi wa polisi y'u rwanda CP john bosco kabera yabwiye itangazamakuru ko ibi byabereye mu murenge wa ndera mu karere ka Gasabo mu mujyi wa kigali abagororwa babiri umwe yari akurikiranyweho icyaha cy'ubujura undi akurikiranyweho icyo gucuruza urumoki uwarashwe agapfa ni uwitwa ndaha imana dominike mu gihe jean claude n'iyigenawe isasu ritamufashe agatoroka agato n'ubu akaba gishakishwa n'inzego z'umutekano polisi ivuga ko abapolisi babanje kubirukaho bagerageza kubafata ari nabwo umwe yaje kurasa undi akanga agacika polisi ivuga ko abapolisi babanje kubirukaho bagerageza kubafata ari nabwo umwe yarashwe undi akanga agacika umuvugizi wa polisi y'igihugu avuga ko abantu bakwiye kumva ko icya mbere bakwiye kwirinda ibyaha ariko igihe babiguyemo nabwo bakirinda kurenzaho kurenga ku mabwiriza ari na byo bishobora kuvamo ingaruka zo kuraswa mu gihe ukekwaho icyaha ashatse gutoroka cyangwa kurwanya bashinzwe umutekano ambasader joseph habineza wabaye minisitiri wa siporo n'umuco akabanda ambasaderi w'u rwanda mu bihugu bitandukanye yerukanwa ku buyobozi bwa sosiyete y'ubwishingizi yari andiye ant insurance company limited joseph habineza joe muri igicuranse iubi ibiri na cumi n'icyenda nibwo yagizwe umuyobozi sewo w'iyi sosiyete y'ubwishingizi bikavuga ko yaba yerukanwa ashinjwa kudatanga umusaruro ukwiye ambasaderi joseph habineza yabaye minisitiri w'umuco na siporo hagati ya nzeri bibiri na kane na gashyanda bibiri na cumi na rimwe yavuye kuri uyu mwanya ajya kuba ambasaderi w'u rwanda muri nigeria uyu mwanya na wawu mu gihugu atangira kwikorera ibikorwa bye by'ubucuruzi kugeza ubwahawe kuyobora radiyanti yacu rimitedi icyakora ntibizwi niba nyirizina ambasaderi joseph habineza yaba yamaze gushyikirizwa ibariyirukana ku buyobozi bwa radiyanti umu wavu washatse kumenya byinshi ku yirukankwa rya ambasaderi joseph habineza nibyo ntibyavuzwe ko yazize kudatanga umusaruro ukwiye ariko ntiyitaba telefone ye igendanwa babazi Shadi ya yawamamaye nka shadibu akanaba umwe mu bagore b'ibyamamare ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane kuri instagram yabajije polisi y'u rwanda impamvu yinjira mu ngo z'abantu shadibu yabajije polisi ibi abinyujije kuri Twitter ye aho yagize ati muraho rwanda polisi nshaka kubaza esesacingi warant cyangwa urupapuro rw'isaka imaziki niba polisi isigaye yinjira mu mazu y'abantu igasaka nta warant ifi kandi ntibasobanurire impamvu basaka inzu y'umuntu ese ibyo nibyo ribu ndashaka ubusobanuro ubu butumwa shadibu yabunyujije kuri twita ye na instagram icyakora kuri instagram yongeyeho uko yabonye abo bapolisi basimbutse igipangu Shadibu yanditse ibi asubiza uwitwa patrick wibazaga ikibazo gisa nk'iki cye aho yagize ati ni ukuri si no mu mazu tubamo aho dukorera ukabona bari gukomanga wakwanga gufungura bikaba nabi yasubije uyagira ati niba nawe barakomanze abo nabonye bo buriye igipangu mu gusubiza Shadibu polisi y'u rwanda ibinyujije kuri Twitter yagize iti mwiriwe shadib mwatwane mutwandikire muduhe nimero za yanyu za telefone muduha amakuru arambuye kuri iki kibazo ikinyamakuru mubavu cyashatse kumenya icyo shadibu avuga kuri ibi maze ku murongo wa telefone igendanwa avuga ko ntacyo yarenzaho ndetse ko nta n'icyo gutangaza kuri ibi afite abagabo babiri n'umugore umwe bashinjwa gufatanya n'abashatse kwica perezida w'uburundi general evariste ndayishimiye kuri iki cyumweru bahanishijwe igifungo cy'imyaka mirongo itatu n'urukiko rukuru rwa kayanza mu majyepfo y'uburundi abahamwe bose bakorera sitasiyo itanga lisansi ya kompanyi ya enjene yo mu murwa mukuru w'intara ya kayanza agusite mani rishura na shadiya baririmana bari basanzwe bacuruza lisansi hamwe na christophe ndayishimiye wakoraga ibinyabiziga bari bafatanywe n'abandi bantu babiri ariko bo barekuwe nyuma yo kudahamwa n'ibyaha ibi byose byabaye mu ijoro ryo ku munsi wa gatatu w'icyumweru gishize icyo gihe umukuru w'igihugu generali evariste ndayishimiye yari yiriwe muri commune matongo muri iyo ntara yakayanza mu majyepfo y'igihugu kwerekana guverineri mushya nk'uko amaze iminsi abikora mu ntara zitandukanye z'igihugu cy'uburundi ubwo yari asubiye iwe imodoka ye n'iz'imugendo iruhande zatewe amabuye icyo gihe yari ageze hafi ya station engine iri ku murwa mukuru w'intara bamwe mu baturage babibonye batemeye ko amazina n'amajwi yabo bimenyekana nababwiye ijwi ryaamerika dukesheye inkuruko imwe mu modoka yafashwe n'amabuye nta wuzi uwayateye n'aho yaturutse uwo mwanya abantu batanu bahise batabwa muri yombi bari bagizwe n'umugore umwe n'abagabo bane abagabo bahise bajyanwa gufungirwa mu biro bikuru bya polisi by'intara mu gihe uwo mugore we yafungiwe muri kasho ya komine kayanza babiri muri abo ntibatinze kurekurwa nyuma yo kumvwa umwanya mute mu gihe kuri iki cyumweru abandi batatu basigaye baburanishijwe vuba nabwango bagakatirwa imyaka mirongo itatu yo gufungwa umucamanza wa repubulika mu kayanza yashinje abantu gutesha agaciro umutekano w'igihugu no kudatanga amakuru yerekeye ihungabanywa ry'umutekano w'umukuru w'igihugu n'abamurindira ubuzima yashimangiye ko amabuye yatewe yaturutse muri iyo sitasiyo kandi ko atatu yageze ku modoka lisansi babiri babwiye umucamanza ko nubwo bari bakoze uwo munsi batigeze babona ibyo bintu byabaye batanazi uwateye cyangwa abateye ayo mabuye naho umukanishi yasobanuye ko hejuru yo kuba umwere atari ku kazi igi aya mabuye yaterwaga nk'uko abari mu rukiko rukuru rwa Kayanza babivuga kwiregura kwaba bantu ntikwanyuze abacamanza gusa icyaha bashinjwa cyahinduriwe izina bashinjwa kwifatanya n'abashatse kwica umukuru w'igihugu ibi byatumye bahanishwa buri wese igifungo cy'imyaka mirongo itatu mu gihe umushinjacyaha yari yabasabye gufungwa imyaka irindwi n'amezi atandatu